Icyangombwa nta cy'uyu munsi byasubiwemo. Ndetse twabyihangana. Manuka za buri munsi. Umunsi turabafata, ariko ntabwo bancika. Sawa sawa. Amwicaza aramutwara. Nanjye reka nzenyemo nikoreye agatwaro ndi kureba. Stop, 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 stop. Hagarara aho ngaho. Niko sha. Ndabona uwo waje uri kuregura n'umurego wose uza utwara, mbese ushaka no kugonga abantu. None ikibazo ni ikihe? Maperime yawe. Igare rigira perime ko Amaperime bizi yawo. polisi. Nasi ko mbona wigendera ukoresha umuhanda nawe bawukoreye wenyine. Oya, umuhanda ni uwa leta. Ubundi si ibyo biremewe wakoze ubu? Uriya nakoze. Ikinyabiziga nticyogeje ntaki niko. Muyobozi, bimeze bite? Yewe yewe yewe, amakuru se, amakuru meza. None se ukuri hano bigenze bitera? Dore bangu bampagaritse ngo singa ibinyabiziga byanjye ntibyogeje. Baguhagaritse? Bampagaritse rwose. Ni wowe se? Abayobozi rwose nimutwihanganira twe twamenya abo muri bo. Ariko nta kibazo, mwihangane kuba twabakeje rwose. Bashobora kuba batari Mwakwikomereza. bazi uwo ndi we. Mwakwikomeza Ah, rwose. wakoze kuba umuntu. Mutwihanganire rwose, mwakwikomeza. Ariko simufate umenyere. Ikomereze, ikomereze. Ntabwo muzi ibinyabiziga by'abantu bakaze. Mwikomereze rwose abayobozi. Ese mwana. Uriya ayobora hehe se? Hafi uriya nta dibiri waguruka, dibiri waguruka maze wahohoye.